Hallelujah.
Amen. Amen. Imana ishimwe. Hanyuma se muri iyo mirongo irindwi na gatandatu baravuga ngo Mana ya Yakobo gucyaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi bisinzira kubera. Imana ishimwe. Imana y'amahoro gucyaha kwayo gukora kwayo imbaraga zayo byatumye amagare n'amafarashi byari bikurije ubwoko bwa Isirayeli. Ibyo byose Imana gucyaha kw'Imana. Haleluya. Ibyo byatumye amagare n'amafarashi byo kwa Farawo bisinzira kubera. Kugira ngo Amen. Imana igira isinziriza ku buzima bwawe. Ntibihari. Wakwihangana ukambwira ngo ntibihari. Ibimeze nk'imisozi ntibihari mubyeyi. Ibimeze nk'ibirumbaraye ntabwo bihari. Imana y'amahoro, Imana y'amaboko, igira ibyo yubika ku buzima bwawe. Imana y'amahoro, Imana y'imbaraga, igira icyaha. Imana ishimwe. Niza kugutabara ntabwo izagisha inama igira igihugu cyayo. Haleluya. Haleluya. Usohoreza mugenzi wawe mukangurire mukoreho mwese umuntu wese nakora ikiganza mugenzi wabo rero mubwire ngo Imana iza kugutabara nawe izagisha inama. Haleluya. Ongera umubwire ngo iza kugutabara nawe izagisha inama. Imana ishimwe. Ubu ongera umubwire ngo igira igihugu cyayo. Imana ishimwe. Igira icyaha ku buzima bwawe. Igira igihugu cyayo ikureho. Igira ibyo yubika. Imana ishimwe. Hari umugabo umwe witwa Obededomu. Hari ibintu byari byarigize imisozi imbere ye. Hanyuma igihe kimwe ngo ab'Abafilisitiya barwanye n'Abisirayeli. Abafilisitiya barangije barwanya Abisirayeli barabanesha. Umusomyi w'Bibiliya yadusomeye ayo magambo. Arangije ngo Abisirayeli baribaza bati ni iki gitumye tuneshwa bene aka kageni? Reka turebe ikintu gitumye dutsindwa. Abafilisitiya bari barayobye isanduku y'isezerano ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli bayijyana mu Bafilisitiya. Barangije Abisirayeli bariheba barababara agahinda karabisha. Maze Imana nta kintu na kimwe wigeze ikorera umuntu. Amen. Haleluya. Wisinzira. Nta kintu na kimwe Imana igikorera guhomba. Noneho igihe kimwe ni amateka maremare ntabwo ko tuyatindamo, ariko ndashaka ko tuganira ku isanduku y'isezerano ry'Imana. Dawidi ayivanye mu Bafilisitiya ayizanye mu Isiraheli. Isanduku igeze mu Bafilisitiya ngo amaboko y'Imana aremera Abafilisitiya. Abafilisitiya barabarashira ngo bayinjiza mu ngoro ya Dagoni. Ngo bukeye mu gitondo babona Dagoni ngo yaguye yubamye, akaboko kari ukwako, igihango kiri hariya, ukuguru kuri hariya, igihimba nacyo kiri hariya. Kubera ko Imana ishobora kuba yajyana na Dagoni. Haleluya. Amen. Birangiye ngo barangije baranga bati Imana bitabye Imana ko Dagoni yacu tureba yarangiye. Ngo barongera barayiterateranya, barongera bayitereka mu ngoro yayo. Isanduku y'Imana biri hariya. Bukeye barongera baragaruka basanga Dagoni igipande kimwe kiri ukwacyo ikindi kiri ukwacyo. Barangije bati Imana rero nimuyihererekanye muyisubize aho yaturutse. Imana ishimwe. Muyihererekanye mu bayobozi b'Abafilisitiya, muyihererekanye mwese icyo gisubire aho yaturutse. Dawidi yari yigira inama yo kujya kuyiza.
Haleluya. Haleluya. Hey. Obededomu yararize, obededomu yaratatse, obededomu yarasenze, bigera ku Uwiteka. Imana iravuga iti ndaje nkwereke ukuntu nkora. Ibintu byari imisozi y'inzara, ibintu byari imisozi y'ubukene, ibintu byari imisozi yinjiza imisozi kwa Obededomu. Uwiteka Imana y'ingabo ahita abyumvikana uburakari. Imana ishimwe, ibintu byari byarigize byakagarara. Haleluya. Uwiteka Imana arabica. Amen. Haleluya. Imurira amara iragenda igera kwa Dawidi iti wari uzi ibyabaye kwa Obededomu. Obededomu ibintu byaciyemo, Obededomu byaremeye. Kwa Obededomu inka zirakubwira zirabyara, intama zirabyara, ihene zirabyara, ubutunzi. Obededomu ni umukire uteye ubwoba. Haleluya. Imana irahagurutse gutabara, ibintu birasobanuka muri karitsiye bikamenyekana. Imana ishimwe, niza kugutabara bizamenyekana. Nawe izabikora mu mwijima, izabikora ku mugaragaro ku manywa y'ihangu. Abantu bose babireba, bari baratangiye kuvuga bahindura amagambo, kuko Imana yahagurukije gukora kandi ntawe izagisha inama. Imana y'amahoro nihimbaza cyane. Amen. Hanyuma ngo Dawidi yumvise ibyo ahita avuga ati reka njya gucunga isanduku y'isezerano ry'Uwiteka yigarure mu rurembo. Haleluya. Dawidi aragenda arayizana, ariko Obededomu yagize gute? Yatabawe. Kugira ngo amen. Umugambi w'Imana ku muntu ni mugari. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo ubwire ngo wikwiheba, ndagira ngo ubwire ngo umutima wawe utuze. Niza kugutabara nawe uzagisha inama. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma Zaburi ya 12 ku murongo wa 6 baravuga ngo kuko gusuhuza umutima w'umukene no kunyura ku munyamibabaro none. Haleluya. Amen. Wowe Uwiteka Imana ikaguhereza Imana icyubahiro. Haleluya. Kuko kunyura ku munyamibabaro no gusuhuza umutima w'umukene none. Haleluya. Ndahagurutse n'Uwiteka Imana y'ingabo, nonaha ndahagurutse. Niko ijambo rimbwira, riravuga ngo nonaha ndahagurutse nje gushyira mu mahoro. Haleluya. Nje gushyira mu mahoro abantu batuye ibigori kugira ngo amen. Imana nishimwe. Wanamuhita wanu wakashana inzara. Uwita bakajya kuvuga. Ibintu Imana byamurunuka, ariko twese turabikunda. Mu nzu y'Imana bibamo, ariko kuko Uwiteka Imana yigabikunda, kuko kunyura ku munyamibabaro no gusuhuza umutima w'umukene none ndahagurutse. Haleluya. Ndashyira mu mahoro. Abantu bashima ibizarasha kugira ngo babone. Nta mwana w'umuntu wabikora, n'amaboko y'Imana yonyine. Haleluya. Ndashyira mu mahoro uwo bantu bacunira ingoni. Zaburi ya 30 naho bakavuga ngo ahantu kuri raporo y'umuntu ariko bwaca mu gitondo. Haleluya. Bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Imana ishimwe. Twari turi ku ijambo rivuga ngo niza kugutabara nta muntu uzagisha inama.
dushanye mu izina rya Yesu. Imana igira ibyo yubika mu izina rya Yesu. Ku buzima bwawe no mu kazi Imana ica kandi itegeke. Imana ishimwe. Ndashoje tujye gusenga Imana. Haleluya. Haleluya. Tujye gusenga Imana. Abantu bumva mukeneye ko hari Imana icyaha mu buzima bwawe. Niba ukeneye ko hari Imana igucyaha, birahari byigize Kagera, birahari byigize imisozi, birahari no kuri Imana. Ndabizi ko bihari. Uhaguruke dusenge Imana. Nawe wisenge. Ubwire Imana ngo Mana hari ibintu ushaka gucyaha. Nanjye hari ibyo ushaka ko Imana icyaha. Tujye gusenga. Imana igira icyo igucyahira mu izina rya Yesu. Ibyananiranye byose urarambira, abantu barara bariga, abantu barareba amaherezo y'ubuzima bikabacanga, abantu byarayoberanye, ariko amaboko y'Imana ari we. Haleluya. Imana igira icyo igucyahira mu izina rya Yesu. Ibyo yubika byayibura imisozi itabimenye kandi ikayibura mu burakari bwacyo. Haleluya. Ibyo bintu byigize ibuye kuri wowe. Tugiye kwigira Imana nyir'igihugu, Imana y'amahoro. Tugiye kuyigenderagenda. Imana iki? Imana iki? Ni izina rya Yesu. Hari uburwayi bwigize Kagara, hari za karande zigenda zikurikirana abantu zikabomaho, ndetse ugasanga ikibazo kibaye ku muntu bakavuga bati se byagenze bite, abandi bati ibyo mu miryango, abandi bati karande z'iwabo. Izo za karande Imana isobeka n'uburakari bwazo. Ibicyaha izina rya Yesu. Bakora mu kazi byaranze, abandi barakora, abandi bikemera, utararya ukibaza ngo bari kugerageza byagenze gute. Ibyo Imana ibicyaha. Bakige hano dusenge Imana, tuyihamagare, tuyinginge. Imana igira igucyahira mu izina rya Yesu. Birahari. Birahari. Maboko y'Imana byubika uburakari bwayo, kuko bijya byibura. Byo ntibirabirenge ko byagiye. Byibure mu izina rya Yesu. Ibicyaha bisinzira guhera. Haleluya. Imana igira ibyo isinziriza, yica imigambi yicakura. Abantu basigaye bamenya ubwenge, bafite tekinike, basigaye bakora, bafite ikoranabuhingwa. Ariko iyo migambi yicakura Imana ijya yubika. Bisinzire guhera utazakanga ukundi. Mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Turasaba pasiteri, bakozi b'Imana, bahaguruke basenge mu iterambere. Ariko nawe Munyarwanda niwe wavuze ngo nyir'inzu y'umumenya hava. Bibona njyewe ntabwo nabimenya, ariko urabizi. Hari ibyigize inguge ku buzima bwawe, hari ibintu byarangaye ku buzima bwawe, hari ibintu byakwiyoboyeho, hari ibintu byakwitanze, hari ibintu byakuriranye, hari ibintu byakwishe
wigira Imana muri njyewe bijya bamubwira Yesu byose ni inshuti yawe ibikubabaza n'ibigutera arakunda afasha abashaje cyangwa bananiwe wizere ijambo rye kandi wigira wihira haleluya Amen. wihira mubwire byose ibikubabaza n'ibigutera kandi icyo mukundira yobore abafite imvune mu mitima n'abafite ibikomere arabyobora arongora niho busikasibana na mama haleluya Imana irongora niho busikasibana Imana ishimwe Imana ikomore kandi zibangane ibikomere byose badayimoni bagukomerekeje Imana ikomore mu izina rya Yesu Imana ishimwe irakiza ibikomere ikabyobora nta mwana w'umuntu wabikora ariko turashimira Imana ko ari Imana ikiza imitima imenetse kandi ikomora n'inkoko zikomorwa neza zigakira zigasibangana Imana y'amahoro n'ihimbaza cyane Pastor uze mudufashe gusenga Amen